komeye uyu munsi n'icyuko we niba yubashaka amahoro nimba yubashaka amahoro birasaba ko yicara agatekereza ku banyekongo bavuga ikinyarwanda kuko nabo ni abanyekongo ariko nabita abanyarwanda biravuga ko niba adashaka kuba ku butaka bwa Kongo abandi mube ku butaka nta muntu utagira gakondo gakondo yabo naho batuye murasirazuba bwa Kongo cyetse navuga ati noneho ndahabegwe mugende mbaye n'ubutaka bwanyu igihugu ndakiretse ariko niba yumva ko ashaka umutekano muri Kongo bisaba ko ajya mu biganiro nuri ya mutwe wa M23 M23 bakicara mu biganiro bagashakira hamwe igisubizo kibazo bibangamiye abanyekongo bavuga ikinyarwanda ariko naramuka bati ngiye gushora intambara ikibazo cya mbere ikintu twakwibuka nuko Perezida wa Repubulika Paul Kagame yijeje abanyarwanda ndabyibuka ahubwo ati muhumure nta ntambara izabera ku butaka bw'u Rwanda nta ntambara izabera ku butaka bwacu Kabila yitegure nanye Kabila kisekede ya musore kisekede yitegure nashore intambara azitegura ko ubutaka bw'igipare kimwe kizaba nko muri Ukraine azabisibaniho ikindi kintu ashobora kuba yibeshya ni kumva ko hari inkunga y'amahanga yabona naramuka yibeshye ko ari inkunga y'amahanga yabona azakurwa n'ikimwaro bamuretse bamuretse bati washoye intambara banzu y'irwanda ariko ejo bundi nabonye rero yarabakureho ibihano kukubona intwaro bashobora kuba nabyo biri muntu gusa hano wibuke u Rwanda baraje bambuka umupaka n'indege z'intambara barongera basubira baragaruka kwa kabiri ati cya gihugu gishobora kuba ahubwo kitafite n'uburyo bw'ubwirinzi ubwo ni ubwa mbere ibyo byarabaye ejo bundi urabyibuka hari ibisasu byaje bigwa ku butaka bw'u Rwanda urabyibuka bigwa inshuro eshatu hari abaje ku abaje barasa ushobora kuba bavuga bati nyamara iki gihugu gishobora kuba nta cyangwa niko bakunda bavuga ati hari igihe umuntu yituriza wagize ngo umunyembaraga iyo bamushoto yahita arwana Repubulika ya demokarasi ya Kongo hari ikindi ishaka kwanga kujya mu biganiro kuko buriya urebye ibiganiro bya Rwanda ukareba ibiganiro by'i Nairobi buriya hashobora kuba harajemo ijwi ry'u Rwanda cyane kubera FDR kuko Kongo igiye mu biganiro ariko irabwira FDR iti tugomba kujyana kuko njye turi kumwe na gushyigikiye irabwira kugenda mbere tugomba kugenda gushyiki kandi FDR ni ikibazo ku Rwanda ikibazo kura gikomeye cyane u Rwanda kugera iyo rujya nk'indorerezi nta mwanzuro wari bufatwe kuko buriya nabwo habaye imfurivansi ari rwo kwati byanze bikunze hari imyanzu kugira ngo amahoro aboneke ahubwo u Rwanda ukomeza no kujya muri bira biganiro ntapfuye byari birimo kuko iyo rugenda rudafite ingingo kuva tumufatanyisha na FDR bari kugenda bameze nk'abo iyo batagenda bavuga ati twebwe ikibazo ni FDR mu gufatanya nayo bari mu bahunganya umutekano wacu bari kugenda bari kugira nk'indorerezi cyakwerekana ko byari gushimangira ko iyo baramukunagiye rero hatari imicyo cya FDR bakabora none se ko muje muhagarariye M23 ni muje kwivugira ni mwabugizi wayo rwo ko ikibazo cya FDR noneho rwo ko Kongo kwa kujya mu mishyikirano kujya mu kino kwa njye nyibona ibintu bibiri uko kwanga kwitabira ibiganiro kuko ibiganiro bya Katari buri kugira ngo Emiri wa Katari batumwe mu biganiro aho kwakeneye amahoro ikomeye cyane bani ni rikomeye urana wasanga atari nawe gusa ubwo wasanga ari n'abandi bavuga ati hari ahantu kubera ko bakubye utabera kuko Emiri wa Katari ari inshuti y'akadasoka y'u Rwanda none se bose inshuti zabo bombi inshuti zabo bombi aho ati bareba ko ari inshuti zabo bombi buri ko ari wowe wakabaye wahuza wajye ukabahuza dore ngo uyu Emiri wa Katari yego buriya wasanga hari n'ijwi rishobora kuba ryakuma ati bareba inshuti zabo Tshisekedi yanze kujya mu biganiro byari kumuhuza na Perezida Kagame n'ibiganiro biri kubera i Doha muri Qatar guverinoma y'u Rwanda yashinje ya Kongo kubeshya abaturage bayo ese babeshya iki byose turaza kubiganiraho Bamporiki Edouard uyu yahoze ari umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'umuco n'urubyiruko y'urubyiruko n'umuco yari yarakatiwe imyaka ine
nihazabu ya miliyoni 60 kuri ubu ngubu yakatiwe imyaka 5 yakatiwe yajuri ajurira mu rukiko rukuru ajurira mu rukiko rukuru rukiko rukuru no rwongera imyaka rumwongereye umwaka umwe ariko turaza gusesengura turebe se bimeze bita amahirwe yo kujurira kuri we arangana te turifashije amategeko byose turaza kubivya imuzingo inkongi y'umuriro yibasiye inyubako ya IPRC Kigali abakobwa bararamo Kayonza umugore yapfanye n'umwana we nyuma yo guturikanwa na gaze ni inkuru ibabaje cyane erutsiro babiri batewe ibyuma n'abantu bataramenyekana ibi byo byo bije bite turaza kubiganira hagasekeye k'abakuru mu karere rw'Rwanda rero n'amakuru yo hanze yose turayafite rwanyange unyemereye rwose twareba mu baturage bo muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ubwo kasiranse nizera karukunyemerera reka riho duhera Tshisekedi ni president wa Republika ya Demokarasi ya Kongo yanze kujya mu biganiro byari kumuhuza na perezida Kagame kuri uyu wa mbere wabonye ko hari hategerejwe ibiganiro bihuza intumwa z'u Rwanda n'iza Kongo by'umwihariko abakuru b'ibihugu amakuru avuga ko bitakibaye ibyo nibyo koko ntago byabaye Republika ya Demokarasi ya Kongo yongeye ko kwitabira inama yagombaga guhurira muri Rwanda ngo haganirwe ku mwuka mubi umaze iminsi hagati y'ibihugu byombi inama byatangajwe ko yagombaga kubera i Doha muri Qatar nk'ubushake icyo gihugu cyagize mu guhuza u Rwanda na Republika ya Demokarasi ya Kongo muri iki gihe bishinjanya kubangamirana mu mutekano n'icyemezo RDC yafashe mu gihe u Rwanda rwakomeje kuyishinja ku rugero rwitwazo mu bibazo byayo ntinateri intambwe yaganisha ku gushaka umuti ubutumwa yanditse kuri Twitter kuri wa mbere abugeneye umuturanyi ubu ziraherezo umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda Alain Mukuralinda yakomoje ku bushake buke bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gukemura ikibazo nubwo ateruye ngayivuge mu izina ati nyuma yo gushinja u Rwanda kugabaho ibitero no gutera inkunga abagenzi bawe urwanya umuhuza yaragutumiye ngo muhure warabyirengagije nanone wasabye ubuhuza waje gutumirwa ngo uhure n'u Rwanda warabyitesheje bwanyuma niba uhunga ibiganiro no guhura nabo ninde muzafatanya gukemura ibibazo waba ko ukeneye igisubizo cya burundu kandi kirambye ku kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iki kibazo kibike ndaza kukibaza ndaza kukikubaza ese Kongo ko ikeneye kibazo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikemuka mu kiganiro yagiriye ku itangazamakuru rya leta mukuru Linda Alert yavuze ko wakabaye atera intambwe ya mbere iganisha kubona umuti ari guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko iseti ibirenge mu gushyira mu bikorwa by'umukuru w'igihugu cyabo yashyizeho umukono ibi byose kandi bigarutse ku munsi wo kuwa kane yatanze urugero no kubidi ibiganiro RDC yagiye yanga kwitabira muri gahunda z'ubuhuza za Rwanda na Nairobi zigamije gushakira umuti ibibazo by'uburasirazuba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagize ati none ufata umuhuza ati fata umuhuza agize ati cyahamagare M23 biri mu nshingano ze ahamagara leta ya Kongo uwo munsi bahure leta ya Kongo ntabwije niba yarayihamagaje nuko abona ko hari icyo uwo mutwe wasabwe wakoze kuko iyaza kubona ntacyo bakoze nibwo yari gukora raporo akasaba ko babarwanya igiteye impungenge n'ukubona nyirubwite wakagombye gufatanya nabo nabo baje kumufasha kuko nicyo abandi baje gukora ni kugufasha gushaka amahoro iwawe aho kugira ngo ubafashe ni wowe urimo ubashyira imitego mu nzira bagomba gucamo ariko aho icyizere kiri nuko ibyo ngibyo bitabuza umuhuza n'abahuriye muri ririya tangazo bose gukomeza gushyira mu bikorwa ibyasabwe na Rwanda nubwo bigoranye yavuze ko Kongo nibona ko ibyo ikora bibangamira n'abaje kwifasha wenda izasubiza ubwenge ku gihe igaruke mu nzira yo gufatanya n'abandi gushaka amahoro muri kariya gace yakomeje agira ati uyu munsi itangazamakuru twabonye ko ejo hashobora kubera inama i Doha n'abandi bakuru ba hano bazajyayo kugira ngo bongere baganire kuri icyo kibazo ese nitubona Kongo itagiyeyo kuko n'umunsi bahuye na M23 Kongo yagombaga kuba ihari ntiyaza ubwo rero gukomeza uvuga uti u Rwanda nirwo rwataka
nirwo rugira gute ariyo ntero ariyo nyikirizo bishobora gusaza vuba kuko byagenze mbere byarangiye ibiganiro by'idoha nabyo RDC itabyitabiriye gukora ndavuze ku Rwanda ruzakomeza kugaragaza ubushake mu gukemura ibibazo no kurinda umutekano warwo kandi umunsi rwashojweho intambara kusirwana ibingibo byo nta niko bimeze kuko intego za mbere z'igisirikare no kurwanda no kurinda imbibi z'igihugu kurinda ubusugire bw'igihugu no kurinda ubusugire bw'igihugu ni inama ntabwo ari kurinda imbibi kurinda inkiko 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 z'igihugu na redigiga no kurinda inkiko n'ubusugire bw'igihugu ubwo RDF irarenga ikinjira no mu bindi gufatanya n'inzego z'umutekano gucunga umutekano kugira uruhare mu bikorwa by'iterambere ribonye mu myaka 2028 ishize RDF yagize uruhare cyane mu kubaka inyubako nyinshi kubaka imihanda n'ibindi bikorwa remezo bitandukanye tugaruka ku ntama zacu ziri muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo hari ibibazo bihari byo twabiganiriye iminsi myinshi nubwo tubigenda tubisubiramo ariko byo birahari hari ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo niki ikibazo kimeze hari ibibazo bimaze imyaka myinshi hari imitwe irenga 140 iri mu mashyamba Repubulika ya Demokarasi ya Congo ikibazo cyagumyeho abaturage bagumye mu bibazo by'umutekano mu ariko iki kibazo cyo kizamutse mu ntangiriro z'umwaka ushize ubwo ya 2023 yeguraga intwaro ikagaruka ku Rwanda kavuga iti twe kuki muri kudukumira mu biganiro by'ubukeneyero hari ibintu twemeranyije tujya gushyira intwaro hasi muri 2013 ntago twabishye ntago byashyizwe mu bikorwa ese mwe muzakomeza kudusiga inyuma kugeza ryari nibwo ikibazo none kizamutse none cyo kibazo cy'umutekano muke ari mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo harimo za ADF kiyishe n'abantu benshi mu mpera z'icyumweru gishize harimo za RDC harimo za FDL n'indi ntago bikivugwa ikibazo cyabaye M23 ese uburyo M23 iri gushakirwamo igisubizo byo hari kizere gihari ko Repubulika ya Demokarasi ya Congo iri bubona amahoro ruko tujye kongera kubigarukamo buriya gushakira igisubizo kuri M23 buriya nubwo M23 ibyemera Congo yarahushije gufata the ADF igafata Red Tabara igafata FDL za mayimayi n'ibindi byose kabihuza ngo muze mu kigiye turwanye M23 bigaragaza ko kuri Congo ikibazo ni M23 ko indi mitwari iyo indi mitwe iriyo yitwaje ntwaro none kuba ibiganiro byarabaga igafata baba n'undi bafatanye nayo ngo tujye mu mishyikirano byarukurikira igita ugaseka kuko n'ubundi ni leta ya Congo yari yicaye mu mishyikirano irimo kwiganiriza yiganiriza wongeye ko bagerageza bigapfana amafaranga bagapfana amafaranga iraganira n'abambari bayo none se ifasha abantu mufashe tugwanye mu 23 bati ibiganiro muze tujye kwicara ku meza y'ibiganiro kandi n'ubundi ari barabikoze mbere ibiganiro byo bakoze ibiganiro barihuza nuko re icyagisigaye nuko iriya mitwe yindi ikigikiye guverinoma iri ikigikiye na guverinoma ya Congo yagombaga kugana nayo mu 23 kugira ngo ikibazo gikemuke ko kwemare M23 ije mu biganiro ikintu cyambere buriya byayihaye izindi imbaraga kukomeza kwikorwa okay musaza mwara twambuye uburenganzira n'ubu ngo bigaragara ko mutadushaka muri kutwi mu burenganzira byagira kimwe mu byayihaye imbaraga none kuba rwati none kuzagushya mu Rwanda gushya mu Rwanda ni ukwirengagiza ikibazo kiri imbere muri kwa bwacyo ukumva ko hari ikindi gihugu ngo kiguteye ikibazo nyamara wabuze ibyo bintu byo bikunda no kugaragara no mu myanzuro abantu bafata iyo ushaka kwerekana ko nta kutagize ufata ikibazo cyawe cyangwa icyanjye nkagira neza havuga ati mpamvu ntatera imbere ni umuturanyi wanjye umwuzukuru rwa Gasabo uhora ucakira ibibi ntufate responsabilite yo kumva ko wakikemurira ibibazo twabijyanye n'abahinzi umuhinzi aricara agahinga ntafumbire cyangwa agahinga aterewe undi yahinze neza arafumbira neza ati runaka arandogera atandogera imyakoka aho kugira ngo umubare ati kuki ariko wowe weza bigenda bite ahubwo ahita avuga ati runaka niwe undogera nako ngo rero uko bimeze
urutoki rwawe ngurusharira imyaka yawe ntuyibagara hameze mu rwira byose ni nako bitera kandi ari umunebwa nuko iki kintu twari tugezeho hari ibibazo bihari hagati y'u Rwanda na Republika ya Demokarasi ya Kongo byo kushinjanya umwe kuburuhare kuhungabanya umutekano wundi ku Rwanda naho bwatu wifatanisha na FDLR FDLR ashagungabanya umutekano w'u Rwanda arimo kurara naho bwatu FDLR ntagirwani gara cicasa Rwanda ashakuza Kigali Rwanda ruti Republika ya Demokarasi ya Kongo iti no mwebwe ahubwo muri gufasha abanyarwanda bende wanyu mukwereza ndingabo z'u Rwanda kurwanya Republika ya Demokarasi ya Kongo nibibazo bihari by'umutekano muke n'u Rwanda jo bundi Felix Tshisekedi ati ikibazo cy'umutekano muke kiri mu karere iki kibazo cyitwa u Rwanda hari ikintu cyo kugira ngo ibibazo bikemuke hari ibiganiro byaje hari amasezerano yasinywe ya Rwanda yose ntari gushagushika mu bikorwa iki kintu cyo kwanga kuganira n'u Rwanda cyo kiratanga ubutumwa cyo kuko ibiganiro bya Doha byari byashyizwemo ingufu cyane na Sheikh bin Ahmed Altani ni emir wa Qatar kugira ngo hashakishwe ibisubizo amakuru ahari nuko intumwa za mbere z'u Rwanda zo zari zagezeyo ese uko iyi Kongo kwikura mu biganiro nk'ibi bitabaye ubwa mbere bitabaye ubugira rimwe yaba iri kugana ku nzira ishaka amahoro cyangwa hari ikindi kintu Republika ya Demokarasi ya Kongo iri gushaka Republika ya Demokarasi ya Kongo ni hari ikindi ishaka kwanga kujya mu biganiro kuko buriya urege ibiganiro bya Rwanda ukareba ibiganiro by'i Nairobi buriya hashaka ko harajemo ijwi ry'u Rwanda cyane kubera FDL kuko urumva Kongo igiye mu biganiro ariko irabwira FDL iti tugomba kujyana kuko nge turi kumwe na gushyigikiye irabwira ukugenda mbere tugomba kugenda gukiki kandi FDL ni ikibazo ku Rwanda gikomeye cyane ikibazo kuba gikomeye cyane u Rwanda kugera yari ugiye mpindorerezi nta mwanzi wari bufatwe kuko buriya nabwo habaye imfluence ya rwego ati byanze bikunze hari imyanzuro kugenda amahoro aboneke ahubwo u Rwanda ukomeza no kujya muri bira biganda ntapfuye byari birimo kuko iyo rugenda rudafite ingingo kuva tumufatanisha na FDL bari kugenda bameze iyo batagenda bavuga ati twebwe ikibazo ni FDL mu gufatanya nayo bari mu bahunganya umutekano wacu bari kugenda bari kugira nk'indorerezi indorerezi cyakwerekana koko byari gushimangira ko kuba iyo bari bakunagiye rero no kubyana gato hatari imico cya FDL bakabore no se ko muje muhagarariye M23 ni muje kwivugira ni mwakugize iwaye rwo ko ikibazo cya FDL none rero ko Kongo kwa kujya mu mishyikirano kujya mu kino kwa ngi nyimona ibintu bibiri uko kwanga kwitabira ibiganiro kuko ibiganiro bya Qatar buriya kugira ngo Emir wa Qatar batumwe mu biganiro aho kwakeneye amahoro ikomeye cyane bani ni ijwi rikomeye ubona wasanga atari nawe gusa ubwo wasanga ari n'abandi bavuga ati hari ahantu kubare bakubyitabira kuko Emir wa Qatar ari inshuti y'akadosoka y'u Rwanda none se bose inshuti zabo bombi inshuti zabo bombi bavuga ati bare bantu ko ari inshuti zabo bombi buri ko rewe wakabaye wohuza wajye ukabaho ndere ngo uyu Emir wa Qatar yego buri wasanga hari nijwi ishobora ko ryaje kuma ati bare abantu rishuti zabo rishuti zawe bahamagara mu kare mugani muri ku ndi kibazo cy'akibo ubundi buri ku kibazo cy'akibo koko niba mushaka gukemura iki niba mushaka gukemura ikibazo Kongo rero yabanyiricara buri yishyira ku munzani ireba ati Emir wa Qatar ni inshuti ikomeye cyane y'u Rwanda buriya ni njye ashobora guhangamira ku Rwanda nabyo nibyo bibwiraga ariko umuzi w'ikibazo aho urukomeye cyane kuri Kongo buri cya mbere urimo gushaka gushora intambara ku Rwanda kuko buriya nicyo gikomeye Tshisekedi arashinga aritwaza iki ku ruhande rumwe we afite bariya bacancuro yibaza ko abo ati ubwo mfite abacancuro uburusiya buzama n'abandi kandi akirangira ko buri muhindi ntabana ngo ufite intambara itoroshye bize buzama n'abandi ko ati ngiye ndakoresha abacancuro nzabishyura kuko yari abivuze ati nzatanga igishoboka cyose ariko u Rwanda turwanye ni ukubanza gushaka gushora intambara ku Rwanda kuko avuga ati tujya mu isikirano icyo nshaka sinda abanyikikoze kandi abacancuro na M23 yabananiye ikindi kintu kibi ni ukugira ngo ashore intambara ku Rwanda bibe urwitwazo kugira ngo iriya zone ituyemo abanyekongo bavuga ikinyarwanda cyane cyane mu bwoko bw'abatutsi abona uko barimbura yitwaje ko hari intambara irimo kuba mu Rwanda bavuga ati baba noneho ni u Rwanda rurivuga ngo ugiye ute rwabishe bona aho ngaho nicyo kinategeye gato ati ninda asa gatoya igitero ku Rwanda
ya bazabasigaye nyuma bazarimbura abanga bahasi niba kumvisha neza ntashaka ibiganiro kugira ngo amahoro aboneka ashaka akomeza kuba aka kaduruvayo niha nibucya kabira shozi ntambara ku Rwanda intambara ritangira ira ku minote yahari yahanda ayitware kuko nubundi ntabwo nubundi iyo community azayishora abantu bayica kubera ko azaba ari intambara mu Rwanda ntazayibaza bazaba ni mu by'intambara turi mu gace k'intambara ni ibibazo by'intambara bazize nuko ko we kubwe aramutse ashoyemo kubica ubu ngubu yahita byitwa genocide yego icyaha kiri ku rwego mpuzamahanga ariko kwitwaza u Rwanda agashoye intambara ku Rwanda kujya kubica avuga ko n'ubundi bari mu ntambara twari mu ntambara baguye mu ntambara bazize kandi biradoroshye no guhita unabyegeka no ku Rwanda kuko biroshye ariko guhita byegeka ku Rwanda n'ubundi biroshye cyane ariko se ko turi kubona Tshisekedi muri iyi minsi ari kufite imvugo zishoze intambara nkuko wari ubivuze intambara yo arabivuze cyane aganira za Financial Times aganira za BBC aganira n'abantu benshi avuga ati ishamba intambara ntabwo twarikura mu bikorwa by'ibishoboka ntabwo we can never rule out this war intambara irashoboka cyane ko yavuze muri iyi ntambara Rwanda yaranabivuze muri ari mu yera kwa Denis Sassou Nguesso arabivuga aravuga ati rwose u Rwanda ruri gushyigikira M23 kandi intambara izashoboka nibikomeza gutya Tshisekedi ameze nk'umuntu uri guhindura imvugo vuba ameze nk'umuntu ufite ikintu yiringe ese kuba ari kuvuga ishamba intambara cyane Tshisekedi hari ntare yabaziritse ahantu ese naba cancuro gusa batumye yumva koko yakiyangarira mu ntambara y'u Rwanda buriya uriye mugabo yibereye mu kirere cy'i Burayi ntagaze uko umuriro waka yaza kuba nibura harakanya yabayemo hakagira akantu gato umuriro umwakiraho nawe yari kuvuga tereka mbe nitonzeho gatoya reka mbe nitonzeho gatoya nayo gushoye intambara ariko kuba yarabayeho ntazi intambara uko imeze ntazi iki yumva ko kurwara ibintu byoroshye ikintu kiriho gikomeye uyu munsi ni cy'uko we niba yumva ashaka amahoro birasaba ko yicara agatekereza ku banyekongo bavuga ikinyarwanda kuko nabo ni abanyekongo ariko nabita abanyarwanda biravuga ko niba adashaka kuba ku butaka bwa Kongo abandi mube ku butaka nta muntu utagira gakondo yabo naho batuye mu burasirazuba bwa Kongo keretse navuga ati noneho ndahabeguye mugende mbaye n'ubutaka bwanyu igihugu ndakiretse ariko niba yumva ko ashaka umutekano muri Kongo bisaba ko ajya mu biganiro nuriya mutwe wa M23 M23 bakicara mu biganiro bagashakira hamwe igisubizo cy'ibazo bibangamiye abanyekongo bavuga ikinyarwanda ariko naramuka bati ngiye gushora intambara ikibazo cya mbere ikintu twakwibuka nuko perezida wa Repubulika Paul Kagame yijeje abanyarwanda ndabyibuka ahubwo ati muhumure nta ntambara izabera ku butaka bw'u Rwanda nta ntambara izabera ku butaka bwacu Kabila yitegure nanye ku Kabila Tshisekedi ya musore Tshisekedi yitegure nashore intambara azitegura ko ubutaka bw'igipare kimwe kizaba nko muri Ukraine azabisibaniko ikindi kintu ashobora kuba yibeshya ni kumva ko hari inkunga y'amahanga yabona naramuka yibeshye ko ari inkunga y'amahanga yabona azakurwa n'ikimwaro bamuretse bati washoye intambara banza uyirwane ariko ashobora nabonye rero abakureho ibihano kubona intwaro bashobora kuba nabyo biri muntu gusa hano wibuke u Rwanda baraje bambuka umupaka n'indege z'intambara barongera basubirayo baragaruka bakarura bati cya gihugu gishobora kuba ahubwo kitafite n'uburyo bw'ubwirinzi ubwo ni ubwa mbere ibyo byarabaye ejo bundi urabyibuka hari ibisasu byaje bigwa ku butaka bw'u Rwanda urabyibuka bigwa inshuro eshatu hari abaje barasa bashobora kuba bavuga bati nyamara iki gihugu gishobora kuba nta cyangwa ni kwa kundi bavuga ati hari igihe umuntu yituriza wagize ngo umunyembaraga iyo bamushota yahita arwana reka reka buriya iki ni ikibazo gikomeye cyane muri Congo abantu batanavuga ariko amakuru aratambuka buriya hari igice cy'abanyekongo bavuga ikinyarwanda bamerewe nabi mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Congo ubwo ni ikibazo cy'amajyepfo mu banyamurenge bahatuye bamerewe nabi niwo ko igipande cya ruguru ukora M23
nicyo bako arika abep ako nabo bagira umutwe twa twirwaneho iyo twirwana bize ngo twirwana niye ntivugwa ntivugwa twirwana ntivugwa ariko nabo bamerewe nabe ariko naho cyacyari bari banda muri kivu ya majyaruguru ariko nuko bako iyo Kongo ari kirimo kwirengagiza M23 ni umuntu utaborohiye isano ku isaha umba babakuye mu birindiro byabo uri kuva bafata rumangabo n'uzana n'ingabo za Roni ziri muri Kongo Monisco yabo taba abantu bazi kurwana baragwana ati bemeza n'igisirikare cyiteguye bararwana kabisa bya kinyamwuga niho ko rero Kongo iyo niramuka yatatse mu Rwanda muzareba ko M23 ibizabakorera noneho bazitegura kurwana intambara ebyiri kuko M23 nayo izazana izindi mbaraga buriya izidasanzwe kuri shaka gusanga Kongo yaguye mu gatangaro ubundi analyse iri simple kuri intambara yubona ishoboka kuko duho bisobanuye ati Repubulika Demokarasi ya Kongo niba itari gushaka kujya mu masezerano no mu mishyikirano nuko ishaka intambara kugira ngo igire ibyo ikora muri kariya gace ahubwo hari ikindi bagiye kongeraho no ku extending igihe cy'amatora ku buryo mu gihe hari ibibazo by'intambara bazamukura kudeta amatora buri ntago yaba analyse urubaza ukomeza kuri icyo kintu cy'amatora analyse yoroshye niba ushinja u Rwanda gushyigikira M23 reka twasyuminge ko koko iyishyigikira kwitsinda bikaba byarakuraniye bikaba byaragusabye kwiyambaza abacancuro bahakurya amazi bikaba barafashe ikigo karumangabo bari bari mu birometero bike ngo bafate Goma dari mu birometero 20 abo ngabo ni abaterwa inkunga n'u Rwanda none ibaza urwanya n'u Rwanda rwo none ariko si iki kintu twavuge kubanza kureba abaterwa inkunga bakunaniye none ushaka ngo abaterwa inkunga yaguhanagura iki kintu gikunze guhurizwaho ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iyobowe na Felix Tshisekedi ari gushaka ku bibazo by'umutekano muke bihagumba kugira ngo yongere manda y'igihe cyazamara ku butegetsi ubivuga he cyowe buriya rero ikintu kitamworohera ni ugutegura amatora muri sezo harimo intambara nayategura na Tshisekedi nategura amatora akayajyamo amajwi menshi yabona ntazarenga 30 aka nubundi makuru hari kuko bizagenda nayo ubushize ngo ntiyari menshi yaje ntabwo ari menshi noneho afite ukuntu bamushyiriye imiyaga yitoragurira igihugu yagitoraguye buriya afite abantu barenga 50% batamwemera ubwo ko tatsinze amatora noneho nabuka yinjiye mu matora hano hongeye intambara iri mu gihugu irimo kwica abene gihugu hongeye abacancuro baje mu gihugu ari wubazanye ibyo ni ibintu bibiri bizatuma aya mato na 20% yabaraza bari umugabo kuko ibyo bizahera ati ntacyo watumariye ahubwo waduteje intambara igihugu cyacu kirimo kugisahura ugishyira abacancuro dore ko n'amakuru avuga ko buri hari ukuntu ngo hari ukuntu atangiye nayo gushaka ikigega hanze ibyo byose kandi kubera ko baba bitanze batangiye kubishyira mu makuru nibyo baheraho bavuga ati aho kugira ngo uyobore igihugu uduhe umutekano uzamure ubukungu bw'igihugu wadushoye mu ntambara zirimo gusahura igihugu cyacu aya matora ntabwo azayatsinda Tshisekedi kuyatsinda biragoye afite imikino yari gukina ahubwo arashaka kwitwaza u Rwanda kugira ngo ayikomeze kugira ngo atsinde amatora nuko intambara azashobora u Rwanda azaba yarutsinze nazibaza ko natarutsinda amatora azaba akiyashoboye kuko nashora Kongo mu ntambara mu bintu bizamutsindisha amatora abaturanyi nabo bazamurega kubashora mu ntambara cyane nibyo ngibyo twaba tuvuze gusa igihari twifuza ni uko habaho uburyo bw'amahoro gusa igihe twifuza nta cyizere ubwo buryo bw'amahoro ndi kubona buri bushoboke mu gihe hatabaye ibiganiro ubundi cya mbere ni ibiganiro none ibyo biganiro mukaza kugira amasezerano mwemeranyije y'ibintu muri bushyire mu bikorwa ibyo bintu mwamara kubisezerana mukabishyira mu bikorwa ese amasezerano nataba cyari cya mbere ngo mugire ibintu mwemeranya mubishyira mu bikorwa amahoro azaturuka he ese ndi mujya no mu masezerano kaye baye Rwanda kaye baye Nairobi ibyo mwasezeranye ntubishyira mu bikorwa kwitandukanya na FDR ndi mwitandukanye M23 kemera gusubira inyuma igatangira no gusubira inyuma nubwo nabonye mu mpera z'icyumweru yakoshagishaho na FDR muri sa kiwanja ubwo ntugire icyo ukora ese uri gushaka amahoro cyangwa uri gushaka iyo chaos ako kavuyo gakomeza kuba erega igihe cyose de kenyite leta ya Tshisekedi itari cyangwa itandukanye na FDR
umubano wa urugwana ntuzaba mwiza hano ngo byashoboka ntago uzaba mwiza noneho buriya rero kandi umubano utaba mwiza nubundi bazahora makimbirane ikindi kintu kibi nibadashaka amahoro kisekedi arimo gutegura genocide yitwikira intambara yakaje ku Rwanda ahiso buruza zaratanzwe iso buruza zaratanzwe arimo kwitegura kurangiza umugambi we wo kumara abanyekongo bavuga ikinyarwanda mu bwoko bw'abatutsi yitwaje ko ari intambara yashoye ku Rwanda umunsi wa mbere nashoze intambara ubwicanyi muri Kongo buzakaza ingufu cyane rwose icyo cyo nimpamo hari agace muri ya minsi ya 23 ari ishyushye bagombaga gufata hari amajwi yasirikiriye y'abakongomani bakoresha ikinyarwanda aho bati intwaro zatanzwe n'amategeko yatanzwe M23 ikandagiye hano komunote Rwanda fone iraza kwasiga ubuzima warabibonye amashusho ya kera nubwo hari amakuru nabonye bavuga bati abatanze zirabwirwa ruhamwe harabo bataye muri yombi bavuga bati mufate amashoka mufate imyambi mwirwaneho ese mugiye kurwana nande ko hari igisirikare kigomba kurwana ku gihugu mu gihe hari intambara cyangwa niba hari abaturage ukeneye kubaha umusada mu gisirikare wabashyizemo abafatira intwaro gakondo ngo bakore iki urubyiruko ya rekrutoma y'urubyiruko rwinshi ntabwo ari abasirikare abantu baho ngaho bagiye kuba bari stand by ibishyaka riri ku butegetsi UDPS usubiye mu mateka y'u Rwanda urubyiruko ngo rwararubonye icyo badutorezaga twarabibonye bikakwereka ko hari ikintu gikomeye cyane kiri gutegurwa gusa ntabwo birarenga igaruriro iyo watangiye gutegura ntabwo birarenga igaruriro cyakorwa kugira ngo ibintu bisubire iyo watangiye gutegura milisi cyangwa milisiyansi ubu urimo gutegura ubwicanyi mu basivire urimo gutegura ubwicanyi mu basivire ubwo buriya hari igihe imirwano yari ikomeye bari batangiye gutanga ntabwo nakita impuruza hari ubutumwa bwari bwatambutse buvuga ko bafata babwira abantu bavuga ikinyarwanda n'ubwo bwatutse bakajya ku nsengero iwabo bose akaba ariyo bahurira abandi bagorera ku mashuri ngo kugira ngo bacungire umutekano ubwo gutangira kubashyira mu mashyira hamwe kubashyira hamwe ni uburyo iyo ni strategy yakoreshejwe yaba mu ma concentration camp muri za 41-42 mu banazi barimo kwica abajuifu cyane muri Holocaust genocide yakorewe abayahudi abatutsi benshi bagiye bahungira ku biriziya bahungira ku makomini bahungira mu bigo by'amashuri nka ba no mu Rwanda niko byagenze nibyo ndi kuvuga hano mu Rwanda niko byagenze babasanga barabica bigaragara ko nka hari system niko byagenze yaba no munuza muri za Namibia ni ukaneza mwana na nina baherero ni kwa bia jenze muri genocide zimwe watari bemera ni kuri ari za Turuki hari jiwa watari bemera ari genocide nazo bangu watari bemera kubera kwa bibagira hingaruka ariko kwa nukwa kwa muri kongo nao iyo izo etape alimba kujana minji ramu ni chambere kutanja kufatanu kanya nabani kutanja kumba kuba dahuji nukwa kwa hari segregasyo bambaze kuba shiramu nukwa kutanja kumba kwa ururimi bavuga nubundi ataru urugwabo atarwa bene igihugu yego ukabitiriya yakindi igihugu kumva ko baba twariye ubutaka yego n'ugutangira kubona no urwango rwavanga uzamo ubureza cyangwa amatwara no kumva koko ukwiriye kwikiza wabu